الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى نزلا من غفور رحيم. يما يشمر الله سبحانه وتعالى نقص بنا مهر مجشاي نمو محمد صلى الله عليه وسلم بفانه وإسلام nkuko twabivugaga muri khutuba ya mbere, Allah araduha inkuru nziza yuko babandi bavuze ko Allah ari we muremyi barangiza ntibabe abasilamu b'umunwa gusa, ntibabe abasilamu b'ingofero gusa, ntibabe abasilamu b'imyitandiro gusa, ahubwo bakagira igihagararo mu myemerere yabo. Allah yabasezeranyije abamarayika batanga inkuru nziza igihe cyabo cyo gupfa, igihe cyabo cyo gutabaruka, igihe cyabo cyo gutandukana n'ubuzima bw'isi duhora kwitwirukankaho kandi tutazabushyikira. Ubuzima bw'isi duhora tugeraho ari uko duhangayitse. Ubuzima bw'isi duhora dufite ubwoba yuko ejo n'ejo bundi turi buze gupfa, ibyo twavunikiye tukabisiga, tukabisigira abana twe tukagenda. Ubuzima bw'isi butagira icyo buri cyo nk'uko Allah yabutatse avuga ati wa mal hayatu dunya, ubuzima bw'isi nta kindi buri cyo, ntacyo buri cyo ni illa mataul ghurur, n'ibyishimo by'akanya gato cyane. Allah yamaze gutanga inkuru nziza yuko abagize igihagararo mu myemerere yabo bakamenya yuko iyi si ari mapito, ari ahantu ho kunyura gusa umuntu yigendera. Allah aboherereza abamarayika bakababwira ngo mwigire ubwoba, mwigira n'agahinda, hanyuma bakabereka inkuru nziza y'ijuru bagiye kwicaramo, bagiye guhabwa, bagiye guhembwa kubera ya istiqama yabo, kubera kwa gushikama kwabo, kubera kwa kugira igihagararo kwabo, kubera kwa gupuratika idini kwabo buri munsi buri saha. Mwemeramana ntiyemere ko umunsi umucaho, isaha imucaho, igitondo kimucaho, ikigoroba kimucaho arimo azubara gusa, ahubwo ko igihe cyose kimucaho agomba kuba afite icyo arimo gusivinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Agomba kuba afite niba nta n'igikorwa arimo gukora, nibura barimo gusingiza Imana, nibura barimo no gutekereza wa yatafakaruna fi khalqi samawati wal ard, nibura banatekereza imiremere ukuntu Allah yaremye n'ubuhanga bwe n'ubuhambare bwe, ubundi icyo nicyo cyitwa istiqama. Mu magambo make, fata istiqama kari ibi bintu bitatu. Igihagararo mu idini ni uko buri mwanya urimo gukora kubera Imana ugamije kuyishimisha. Igihe utarimo gukora iby'Imana wenda uri mu byawe ariko nabyo bita ni haram, ukaba urimo gusingiza Imana azkar, usingiza Imana mu magambo yawe ya buri munsi, mu magambo yawe ya buri mwanya aho uruka urimo gusingiza Imana. Waba utari muri zikiri y'amagambo ukaba uri muri zikiri ya afkari, noneho ukaba urimo utekereza kuri Allah gusa, uburyo yaremye isi, uburyo yaremye ikirere, uburyo yaremye ibidukikije, yaremye izuba, yaremye ukwezi, yaremye imvura, yaremye ibidutunga, yaremye. Uko gutekereza kuri Allah n'ibiremwa yaremye n'ubuhambare bwabyo n'ubukomerere bwabyo, iyo ibyo bikuranga mu buzima bwawe bwa buri munsi, isaha yose ihita uburimo kwandikisha akhira. Urimo kwandikisha yuko hari ibikorwa urimo gukora, urimo kwandikisha yuko urimo gusingiza Imana, urimo kwandikisha yuko urimo gutekereza ku by'Imana yaremye, kandi ibyo nabyo urabihemerwa. Icyo ni cyitwa istiqama. Istiqama ni ukutabaho, ni ukuticara gusa ngo igihe runaka kijya kigucaho umeze nk'umuntu wazindaye, umeze nk'umuntu utazi ibyo urimo, umeze nk'umuntu ubacanganyukiwe, ahubwo igihe cyose ukakimara uvuga uti wenda wasanga ari cyo gihe cyanjye cyanyu. Ntabwo uzi ngo uzapfa ryari, ntabwo uzi ngo uzatabaruka ryari, ntabwo uzi ngo uzicwa n'iki, ntabwo uzi ngo uzagwa he, nta n'ubwo uzi ngo uzashyingurwa he, kuko ibyo byose biri mu bumenyi bwa Allah. Igihe cyose umwemera Imana wa nyawe ahora igihe cyose agifata nk'aho ari cyo gihe cye cya nyuma. Wakora isala ukayikora neza, watanga sadaka ukayitanga neza, watanga zaka ukayitanga neza, wakora igihagararo cy'ijuru ukagikora neza, wakora isawumu ukayikora neza, wakora ibadati mukhtalifa aho ziva zikagira zose ukazikora neza, uvuga ngo iyi niba ariyo ya nyuma wenda bari ribuza kuremereza umunzani wacu. Ibyo bigufasha iki rero? Bigufasha ko iyo nyagasana kongeye igihe, ejo akakongera ikindi, ejo akakongera ikindi, hari byinshi burimo gushyira ku munzani wawe urimo kuremereza. Icyo nicyo cyitwa istiqama. Allah rati abamaze guhitamo ubwo buzima
bakemera Allah bakirinda kubangikanya n'ikintu icyo ari cyo cyose bakirinda shirika yo kubangikanya Allah mu magambo shirika yo kubangikanya Allah mu bikorwa bakirinda shiriki yo kwambara amahirize kandi bafite imyitandira aho ngaho bitaniye n'amajiribabi bakirinda kujya kubaza ngo ibizaba bahenjo no kubaza bo bafatamo nk'abamenyi cyangwa bafite ubumenyi bw'ibyihisha bitagaragara birinze alazina qalu rabbuna allah bavuze ko allah ariwe muremyi wabo birinda kumubangikanya n'ikindi kintu cyari cyo cyose barangije babaho muri bwa buzima bwa istiqama bwo guhora bashikamye ku myemerere yabo allah subhanahu wa ta'ala tatanazzalu alayhim almalaika babaho gutyo igihe cyo gupfa cyagera ahita mboherereza ba malaika bakababwira ngo wala allah takhafu mwigira ubwoba wala tahzanu mwigira gahinda wa abshiru bil janna ahubwo dorijo iris allati kuntum tu'adun ryari ndi mwahoraga musezeranwa ukemera ubwa buzima ya istiqama yawe yakuranze ubuzima bwawe bwose ka kigoro kawe kose bwa buryo wivunaga wigoraga wikalifu wakoraga uburyo bwo kwikalifu ugamije gushimisha Allah no guhagarara neza mu myemere yawe iryo juru wabagurimo gukorera dorengiririya bakari kwereka umwemera mana wa nyawe ava hano ku isi yamaze kumenya icyicaro cye ahagiye kuba yicaye ahago aho roho yigiye guturiza no kuruhukira kubera bya bikorwa byiza yakoze abo bamarika bakuzaniye iyo nkuru nibo bakubwira ngo ntugire ubwoba ntugire n'agahinda kubera iki kubera ko nahanu awliya ukumba fi hayati dunya kwisi twari inshuti zawe wa fil akhirah no kumunsumiruka tuzakomeza tukubera inshuti eh no kuzuka kwa uzazuka turi hariya tuvuga ngo dore cyakiremwa dore wa muntu dore wa mugaragu wa Allah wa nyawe w'ukuri walakum fiha ma tashtahi anfusukum rwose ku munsi yuko muzasanga ibyo mwifuza byose hano kwisi nta nibintu bihari byiza nta bihari bishimisha ibyo ugiyemo byose ubijyemo bigufite ingaruka urajya mu nzoga ingaruka zazo uzizi ujye mu busambanyo ingaruka zabwo uzizi ujye mu bujura ingaruka zabwo uzizi ujye muri riba ingaruka zayo uzizi ujye mu bwangizi no guhemuka no kugira nabi ingaruka zabyo uzizi kandi ari nibyo akanya gato hano kwisubihanirwe mwikaburu zabihanirwe akhera uzabihanirwe ariko uwemeye kugira istiqama akigomwa muri ubwo buryo bwose Allah arimo aramubwira ngo walakum fiha ma tashtahi anfusukum ibyo wifuza byose ibyo mwararikira byose ibyo mwakenera byose mu buzima akhera uwo munsi muzasanga bihari walakum fiha ma tad'un ndetse nibyo musaba ibyo mwahoraga musaba mana ndagusaba ibi mana mibi ukabona Allah arimo aratinda kubiguha ukabona batenda biza bitenda kukugiraho nyamara wenda Allah mu bugenge bwe yabonye ko nibina kugiraho nta khair irimo ariko yarabikubikiye akhera uzagira hari ubisanga Allah subhanahu wa ta'ala nuzlan min ghafurir rahim iryo nizimano uko nukuzimanirwa kwa nyako kuzuye guturutse kuri wa wundi uhebuje mu guhanagura ibyaha ari Allah subhanahu wa ta'ala kandi akaba ari nyiri imbabazi arrahmanur rahim umva ya magambo nuzlan min ghafurir rahim akaba ari umwihariko w'ifunguro w'ibyiza w'umunezero w'ishimwe riturutse min ghafuri kuri wa wundi uhebuje mu kubabarira abagaragu rahim ndetse umunyambabazi ku munsi w'imperuka iri jambo rahim iri zina rahim mazina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyiri imbabazi yabikiye abagaragu bebeza baganduka yo mafia hano ku isi ni arrahman ni nyiri imbabazi twese abeza ababiye abagira neza abagira naba bahemuka abanda vura aba twese turi nyiri Allah ni nyiri imbabazi kuri twe ni Rahman ni nyiri muwe ni nyiri muwe twese tugiriye impuhwe kubera ko turi biremwa yaremye ariko Rahim uyu ni umwihariko w'abagaragu beza azabarebesha ijisho ry'impuhwe ku munsi w'imperuka avuga ati uyu mugaragu wanjye yaremeye ari aravunika yaremeye ari babaza yaremeye yanga kujya gusamara mu basamara bose mu biri harani muri haramu bakavangavanga wahitamo kugira igihagararo ahitamo kwibabaza none nuzulan min ghafurir rahim igihe kirageze ngo mbahembe ibihembo byabo bibagereho bavane wa islam Allah subhanahu wa ta'ala ati wama yulaqaha illa alladhina sabaru ntabazahabwa ibyo
ibyo bihembo bingana gutyo byo guhembwa umuntu agiye kuva mu roho nushaka kubyumve ko ari inkuru nziza koko umuntu hano ku isi akabaho nk'abandi ko twese ubuzima bwacu ni bumwe buri wese mu cyiciro arimo uyu munsi arababara ije akishima hadisatu alhayat ubuzima nuko buteye kuri twese umuherwe umukire uringaniye umukene umutindi nyakujya twese buri umwe ku rwego rumwe uyu munsi urishima ije ukababara ibishimisha uri hejuru ntago ari byo bigushimisha kuko we rimwe na rimwe ntunabize ibyo kubabaza mu bushobozi bwawe ntago ari byo bibaza uriya kuko hari igihe usanga byo binarinze ukuntu ubuzima Allah yabugennye nuko uwo ari we wese mu rwego yaba arimo uyu munsi arishima ejo akababara mu kanya gataba yishimye ejo hakaza mu kanya kandi hakaza inkuru imuca umugongo ubwo n'ubuzima twebwe dusangiye twese noneho mu gihe abahisemo kubangikanya Allah no kutagira igihagararo bo bazaba bagiye kujya mu kaga twebwe ubu buzima budushimisha bukana tubabaza tubamwe akanya gato mu kandi kanya gakurikiyeho tugahita tugerwaho n'inkuru y'abamarayika baje kutubwira ngo mwigire ubwa mwigire agahinda umwemera Imana gatabaruka roho ye yishimye yagera mu mva ye imva ye igahindurwa kimwe mu byumba byo mu ijuru hanyuma yo mal qiyama tukazazuka abamarayika batubwira ngo burya twari inshuti zawe ku isi n'ubu uyu munsi turi inshuti zawe ngwino humura ntugire ubwoba ibyo wifuza byose byo wari ukeneye wigomwe aka kanyo giye kubihabwa ibyo wasabye byose utabonye aka kanyo giye kubihabwa iryo nizimano nifunguro nicyubahiro giturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala uhebuje mu guhanagura ibyaha kandi nyirimbabazi kubagara gubeza bakiranutse ariko Allah subhanahu wa ta'ala ati wama yulaqaha illa alladhina sabaru ntabazahabwa ibyo rero ntabazabona ayo mahirwe nawe ibaze gutangira kubonjije urukiri hano ku isi bakari kwere kukava hano wamaze kuribona mumva roho yawe akaba ari hijya kuruhukira akhera ukazamuka bamarika hari yabagukoreye protocol bagiye kuguhereza igitabo cyawe mu kaboko k'iburyo amama ni uti ya kitabahu bi yamini bagaterura igitabo cy'ibikorwa byawe bakaguhereza mu kaboko k'iburyo ugahita uvuga uti ha umukora u kitabia ugahamagara abantu bose bazabateraniyaho Nabi Ibrahim n'abantu be Nuhu n'abantu be Adamu n'abantu be Yakubu n'abantu be Isa ibn Maryam n'abantu be buri ntumwa yose na umma bateraniyaho bose ukabahamagara ha umukora u kitabia nimuze murebe igitabo cyanjye muze musome muze ibyishimo byakurenze ibyo nibyo byishimo byanyabyo hano ku isi ndabyishimo bihari bava ni mu Islam byishimo bikushimisha umunsi ajukari nanga ibyo ari byishimo birimo byishimo umuntu azaba hagaze hariye bamarayika nawe reba protocol y'abamarayika icyubahiro bazaba baguhaye Allah arimo kubwira ya ayatu hanafsul mutmainna yewe roho ituje irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya garuka kwa nyagasani wawe wishimye unishimwe fadkhuli fi ibadi ngahinjira mu bagaragu banje wadkhuli jannati winjire mu ijuru ryanjye woni Allah urimo kuguha karibu abamarayika arimo bagukoreye protocol igitabo barakiguhereza mu kaboko k'iburyo isi yose ababayeho n'abariho n'abazaba bose bazaba bateraniye bose bagukanuriye maso bavuga ngo kanaka ni ugezweho hakurikiyeho kanaka hakurikiyeho kanaka hakurikiyeho kanaka tugenda turushanwa buri wese agenda ahabwa igitabo kingana nk'ibyo yakoze Allah subhanahu wa ta'ala ati ha umukora ukitabi ya umuntu azabwira abantu ati nimuze musome igitabo cyanjye inni dhanantu anni mulaqin hisabiya nari nzi yuko uyu munsi uzaba none naricaye ndakora nabihaye umwanya nari babwiraga imperuka nkumva atari umugani nari narabyiyumvishijemo ko ari byo ndicara mbiha umwanya ndabikorera koko Hasan al-Basri yaravuze ati namenye ibintu bine bituma nkora ibindi bine muri ibi bine yaravuze ngo namenye ko ibyo Allah yantegetse nta wundi uzabinkorera ndicara mbihugiraho mbiha umwanya amategeko Allah subhanahu wa ta'ala yampaye ntagari abandi bantu bazabinkorera ubu mukabona umuntu aritanze ugahaguru kuvanga alhamdulillah namwe ngo ikibazo kirakemutse none sabije ko umunzani wawe ukabona umuntu ararari bihagararo saa 9 z'ijoro saa 10 abari ku musari aririra mu nyezi mwunga atakamba ngo kana kamashallah ngo kana none sibyo akora biraza ku munzani wawe ukabona umuntu
arakora arahora akora mu mufuka atanga akora mu mufuka atanga mukamushima mashallah kanaka rwose arazamuhijuru oya aritanga kanaka ntaga kunda amafaranga kanaka rwose uragira none sibye arimo gukora birajye mu gitabo cyane inni zanantu anni mulaqin hisabiya nari nzi yuko uyu munsi uzaba nibi bihembo bihari niyo mpamvu nicaye ndakora فهو في عيشة راضية الله تبو بزبهم بزم بقيزة في جنة عالية نيجرو ليهجرو مبشوري شوري نيجرو ريحانيسي ريو باشي قطوفو هدانيا imbuto zaryo zibegerejwe ntago bazajya bavunika bajya kuzishaka kandi bafite bamarika aho ngaho ufite ijuru riciriritse mu bandi bose azaba afite abakozi igihumbi bamwitaho muri aljana bavani mu islam ambo bamarika mamareika igihumbi eh wafihi wildan mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum ulul amalathul umunazafita bakozi barenga igihumbi bo kumwitaho woni uzabafita bakozi bake butufu hadaniya imbuto zijuru nizo tarabona nizo tanatekereza eh bakakanyura ajya guhaha imbuto z'ibihumbi 50 eh umukene yabuze n'ikiro cy'ubugari cya 500 cya 300 ukanezezwa nibyo gusa nkundi imbuto ngenda kurya sinkibibasha nikundira furuwiye iza se furuwizihe kutufu hadani mwijuru niho ziri imbuto za nyazo utaranabona n'amoko yazo kulama ruziku minha min thamara qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha kutufu hadani bana wa islam Allah naba marika babwira bo bantu batikulu muriye washorabu munanwe hania kandi rwose piti muryo herwe munezerwe bima aslaftum fil ayamil khaliya kubera ko hari ibyo mwakoze muri ya minsi mikeya mwari mufite kwisi minsi mbarwa umuntu abaho hano kwisi harabahitamo gukora awo niwo munsi bazaba barimo guhimbwa Allah ati wama yulaqaha abazahabwa ibyo illa alladhina sabaru usibye babandi baha bihanganye barihanganye akihangana gakura mu mafaranga ya ruhi ya gatanga akihangana mu bitotsi abandi basinziriye akabyuka akihangana muri twatunda afite akadusaranganye n'abandi akihangana urushako rukamubera mubi akihangana rubi akihangana urubyaro rukamubera rubi akihangana abantu bakamubera babi akihangana ubuzima bukamucumbira akagera ha handi yatabaza avuga ati matana surullah ihunga ya